ngaha ndaserutse mu nganzo y'abazirikana byinshi ku mutima nkomeza kuzirikana, none se ko nsanze ari byinshi wampaye, harya n'icyo ukunda ngo nyikwiture. Mfasha akanya nibuka umbyara, nta gaciro wahaye ko kubabara, warashimije reka ntiwarira, none ngaho mva inkuru nkubarira. Natangajwe cyane n'umurava nabonye ugira, reba ngwino mu maraso dusangira, mu makuba yimura abagabo ntiwitwikira, nyamara no mu byiza ntiwema kugaragara. Mu nzira ugenda murakeye inyuma, mu mvugo uvuga ugaragaza umutima, ababaye bakuzi cyane bahumuriza, aho wabaye hose ineza niyo bakwifuriza. Iyo ufite byose ntacyo usize, urangabira ntugire utireka ngo utize, iyo ugabura ntutera ubwoba na kirize, ugira ngo aho twabaniye si byinshi nize. Iyo natandukiye unyaha mu cyayenge, iyo nakoze neza urizihirwamo amashenge, iyo ncitse intege unyibutsa ibyahahise hanjye, mu nama ungira nkavoma imbaraga zanjye. Iyo mburira ibyahazaza undutira abahanuzi, iyo unganiriza byose uzingukisha ibyo ntazi, iyo mbonye ukora nkwita urugero rw'abakozi, iyo numvise ukuvuga nabi ntegereza ko atakuzi. Gute nakuvuga ubutwari nkasiga kwishima, kwa kundi ubigenza ugatuma njyewe ndirimba, imbamutima zakurusha imbaraga ugasirimba, nanjye ntiwasaza nkazaba ukuntu uzicumba. Aha ndabona hakeye akazuba karashe, nta mwaga kumwijima twarawishe, umunsi mwiza none mu buzima bwacu, reka dushimire Imana kwa kundi kwacu. Mana ushimwe wongere ushimwe, kuko imitima y'abawe yuzuye amashimwe, abatubyara turabagutuye ngo bagende imbere, mu nzira bagende imigisha yawe bahora imbere. Siga Rwanda, Birama Hill the poet.